yabwiye urukiko kandi ko kuva yatabwa muri yombi telefone ye yafatiwe mu bugenzacyaha, bityo ko urukiko rwabasabira bakayihabwa kuko harimo ibimenyetso byamufasha kwiregura. Umwe mu banyamategeko bamwunganira yavuze ko bafite uburenganzira gusa ku mwanzuro w'ubushinjacyaha mu gihe dosiye yo mu bugenzacyaha batayibonye. Hanyuma rero yagize ati umuntu ntiyakiregura kuri dosiye atabonye. Yavuze kandi ko muri telefone harimo ibimenyetso bimushinjura, twifuzaga ko nawe bayimuha niba baramaze gukuramo ibyo bashakaga kugira ngo babashe kwiregura. Yes, tubaye ikaze ndetse tubifuriza gukomeza kugubwa neza no kuryoherwa n'ibiganiro bigiye bitandukanye tugenda tubagezaho buri munsi uko bwije n'uko bukeye. Nkubwira ngo urakaza neza kuri Holy Room, ku bakunzi ba Holy Room kugira ngo uringenzi cyane kuba warakoze subscribe ndetse nawe utayikora nkushishikariza kugira ngo uyikore kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu mu biganiro bigiye bitandukanye tugenda tubagezaho buri munsi. Aho uherereye hose hirya no hino ku isi, waba uri mu Rwanda, hanze y'igihugu cy'u Rwanda, wumve ko uri uw'agaciro gakomeye cyane kandi icyambere n'ubuzima buri amahoro uri guhumeka, Imana ishimwe cyane. Nyitanyawe Lamberto uri kwibaza inkuru tugiye kuba twagarukaho ni inkuru ijyanye n'urubanza rwa Bishop Harerimana w'itorero zirafatiwe Church hano mu Rwanda. Hanyuma rero urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwasubitse iburanisha ry'urubanza ruregwamo umushumba w'itorero zirafatiwe Church Bishop Harerimana Jean Bosco n'umugore we Mukansengi Yumva Jeanne bakurikiranyweho ibyaha birimo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Muri rusange bakekwaho ibyaha bitatu birimo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, kuganisha, gusebanya no gukwirakwiza amafoto y'imikoreshereze y'ibitsina. Hanyuma rero isubikwa ry'urubanza ryaturutse ku busabe bwa Bishop Harerimana Jean Bosco, bavuze ko batabonye dosiye yo mu bugenzacyaha ngo bamenye ibyo baregwa babyireguraho. Nubwo yagejejwe ku rukiko akererewe, byasabye ko yinjizwa mu buryo atifuzaga ko itangazamakuru rimufata amafoto. Akigera mu cyumba cy'iburanisha, umucamanza yabajije niba biteguye kuburana. Bishop Harerimana Jean Bosco yahise asaba umwanya asobanura ko batabashije kubona dosiye yo mu bugenzacyaha ngo amenye ibyo aregwa ndetse anisobanure. Hanyuma rero yarusabye ko rwamusubikira iburanisha akabanza kubona dosiye yo mu bugenzacyaha akazabasha kwiregura ku byo azi. Yabwiye urukiko kandi ko kuva yatabwa muri yombi telefone ye yafatiwe mu bugenzacyaha, bityo ko urukiko rwabasabira bakayihabwa kuko harimo ibimenyetso byamufasha kwiregura. Umwe mu banyamategeko bamwunganira yavuze ko bafite uburenganzira gusa ku mwanzuro w'ubushinjacyaha mu gihe dosiye yo mu bugenzacyaha batayibonye. Hanyuma rero yagize ati umuntu ntiyakiregura kuri dosiye atabonye. Yavuze kandi ko muri telefone harimo ibimenyetso bimushinjura, twifuzaga ko nawe bayimuha niba baramaze gukuramo ibyo bashakaga kugira ngo babashe kwiregura. Ku bijyanye no kubona dosiye y'ubugenzacyaha, uhagarariye ubushinjacyaha yavuze ko ari uburenganzira bw'ababuranyi kuyibona kandi ko bari babisabye na mbere y'uko iburanisha riba. Yavuze ko kuba ari uburenganzira bwabo bahabwa n'amategeko yo kwerekwa ibyo baregwa, bahabwa ibyo basaba kugira ngo bashobore kwiregura. Yavuze ko telefone yafashwe ku mpamvu z'ibyaha Bishop Harerimana n'umugore we bari bakurikiranyweho kuko hari ibyo ubugenzacyaha bwagombaga kureba bijyanye n'ibimenyetso birimo.
yakomeje ati tukaba twumva kuyimuha bitakunda kuko iperereza riracyakomeje. Icyo twamusaba nuko yasaba akajya mu bushinjacyaha bakayimwereka n'ibyo bimenyetso ashaka bakaba bamufasha kubireba. Bunganira mu mategeko Bishop Harerimana Jean Bosco yasabye ko niba telefone batayihabwa bashobora gukuramo ibyo bimenyetso bikazanwa mu rukiko cyangwa ubushinjacyaha bukazayitwaza mu gihe kiburanisha ikaba yakifashishwa ryarangira bukayibika. Urukiko rwahise rufata icyemezo kuri izo mpaka rutegeka ko urubanza rusubikwa rukazaburanishwa kuwa kabiri tariki 29 Ukwakira 2024. Umucamanza yategetse ko telefoni zazanwa mu rukiko ndetse abaregwa bakerekwa dosiye y'ubugenzacyaha ikubiyemo ibyo baregwa ngo babyiregure. Yes, hanyuma rero ayo niyo makuru arimo aracicikana ku mbuga nkoranyambaga za hano mu Rwanda. Hori room tuba tuhari kugira ngo tubagezeho amakuru yo mu myidagaduro ayo ku by'umwihariko mu gisata cya gospel kugira ngo menye ibijyanye n'ibiri kuvugwa n'ibigenda bitrendinga ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Nitwa Nyawe Lamberto, mushimira kuba ukurikira ibiganiro byacu. Kura subscribe kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu. Itorero ryatangiriye ku Gisenyi ahantu hari mu gasare gatoya. Hari umuntu wabona zirafati ya none akagira ngo niyo y'icyo gihe. Yego, zirafati y'icyo gihe yatangiriye ku mikeka. Hapani mikeka icyo biti birago ibirago ndabibonekeka ubugeze ku yindi level ni yabasiri mugereranyije cyangwa ngira ngo iyo tunayikura hanze. Yes, iva hanze ibirago ni byo nyitwe twibohera niho zirafati yatangiriye muri ibyo birago. Ndibuka bigeze igihe gitoya madamu wanjye arabizi naje kubona ko ibyo bintu bidashoboka ndetse nicira inzira numva nshaka kubireka ariko icyo gihe Imana iraza irambwira ngo ibindi byose wajyamo uzabigwamo ariko nukora umurimo wanjye nzagushyigikira. Hanyuma ndagenda icyo gihe kuri icyo cyumweru ngeze mu rusengero n'abari barimo nsanga bigende. Hanyuma rero icyo gihe ku bantu bankurikiye batangiranye natwe nigishije ijambo rivuga ngo ibitagira ishusho bizagira ishusho. Amen. Ubu rero muri make ibitari bifite ishusho icyo gihe byatangiye kugira ishusho kuba byonyine mu kanya ni muri studio za Isibo Radio nshobora kuza muri studio za Isibo TV ibidafite ishusho icyo gihe ubu byatangiye kugira ishusho. Urakoze cyane. Umunsi wa mbere rero ugasanga n'abakristo bitahiye bakeya kandi wari utangiye umurimo w'Imana n'ababandi bakeya bari bicaye kubira ugasanga bigendeye Bishop wabigendeye. Nyine niki navuze ibidafite ishusho nizerera muri iryo jambo ko bizagira ishusho. Urumva ibintu bidafite ishusho niyo bifite izina umuntu aburi zina byite kuko nta shusho bifite. Ubi studio yitwa studio kubera ibintu mwashyizemo ariko hari igihe umuntu yari kuyizamo akabona nta shusho bifite. So nange icyo gihe icyo nakoze kwari ukwizera no kuvuga ngo ubwi yavuze nyizeye ndabizi no kubikora izabikora. So abo baragiye uyu munsi wanorengera ngo iyo baje baravuga bati yo tuza kumvira umukozi w'Imana bunatwe tuba dukomeye cyane muri rusengero. Ariko nuko kwizera twagize nta kindi nakubwira ngo narinishigikirije. Imana ihabwe ikibero ko ibidafite ishusho yabihaye ishusho ukurikije uko watangiye itorero rero nta bakristo barimo n'abaki bari baje bakagenda ariko kumva Imana ikuganiza ngo ugire kwizera. Ibidafite ishusho izabihaye ishusho. Ni irihe somo waha umuntu wese udukurikiye? Isomo naho umuntu wese udukurikiye ni ukudacika intege. Icya kabiri ni ukutitiranya itangira n'iherezo. Icya gatatu umuntu wese udukurikiye igihe cyose yaba atangiye ibintu ntagashake gusa n'ababimazemo igihe ako kanya, ahubwo ikintu namubwira azabagira inshuti ariko ntakajye yumva nawe ari bubyuke mu gitondo akabyuka ari umunyamakuru nkawe. Ubu hari umwana uzaba nk'umunyamakuru wenda muri 2025 noneho yagera hano agatangira kumva ko yabaye nkawe ahita apfira muri urwo rugendo. Bisaba iki? Bisaba kwemera uwo ari we
ahubwo akakugisha inama. Yego, urakoze cyane. Mbabari iki kibazo kuba ngiye kukibaza, tujye tubona mu nzandiko za Paulo akandikira nk'itora ati munsuhurize bakwira, munsuhurize abangaba. Hari nk'abakristo nka batatu zimwatangiranye itoro, kavuga ati aba bantu Imana y'amahoro ibahe umugisha, n'ukuri ku Imana itoro barirwanyeho. Icyambere ku bantu badukurikiye, Imana yo mwijuru ni benshi cyane. Ariko harabuvuga na Paulo ajya kwandika inzandiko akavuga ati ntahirize runaka na runaka mubabwire ngo ndabakumbuye. Yego. Icya mbere, abantu ba mbere nasuhuza, nasuhuza nk'umuntu bita Rudacogoranye na Tuza Monique, abaye adubashije kutwumva, namusuhuza. Ikiganiro kirajya kuri YouTube channel, araza kukibona rwose. Namusuhuza kandi aho ari Imana imukomereza amaboko. Amen. Nasuhuza undi muntu bita Jarike, aho ari Imana imukomereza amaboko. Amen. Undi muntu nasuhuza wa gatatu, nasuhuza Mukansengiyumva Jeanne, uwo ni umudamu wanjye. Igisoza abo bantu atarimo rwose nari ntabwo byari kuba biryoshye neza. Iyo strago yose twari kumwe. So nawe Imana imuha umugisha. Urakoze cyane. Tuva rero ku rugendo rw'umuhamagaro no kwitorero, ariko ntago twarivaho ntakubajije amashimwe yawe ufite atanu. Amashimwe yanjye, amashimwe atanu ufite kuva aho watangira Imana iguhamagara kugera utangira itorero, aho itorero rigeze ubu ngubu. Ufite amashimwe menshi bihumbi atabarika, ariko atanu muri yo abyigandi. Reka mvuge ishimwe rya mbere. Muri abahanga mu kubaza, ariko icyo nzi cyo ndaza kuhikura. Imana rwose iraza kubana nawe. Humura. Ndaza gusa n'uturutse ku rya gatanu manuka nza ku rya nta kibazo biremewe. Ishimwe rya gatanu, ubwo ndaza kurikizaho irya kane. Irya mbere ni ukuba mu gihugu cyacu dufite ubuyobozi bukunda abaturage kandi bushyigikira ivugabutumwa. Amen. Bemerera abantu gusenga kandi bakemerera abantu kwidagadura mu myemerere yabo. Iryo ni ishimwe rya gatanu. Nkaza kuri ko kurihuriza hamwe n'irindi shimwe naryo ndi bushyire kuri uwo mubare ryo kuba uyu munsi wa none dufite igitangazamakuru nk'Isibo TV, Isibo Radio. Vraiment umuntu Imana yacishije mu iriyerekwa aho ari yubahwe, kandi Imana imuha umugisha umwagurira amaboko. Kubera iki? Aka kanya ndiho ndabwiriza abantu ibihumbi, ntashobora kubwiriza ndi mu rusengero njyenyine. Yego. Imana impaye ayo mavuta yo kubwiriza, ariko hari undi muntu nakita nka Bahasarere ihaye iriyerekwa rishobora kubwiriza abantu benshi, kandi atari uko bose bateraniye imbere yabo. Iryo ni ishimwe. Kuko icyo gihe dutangira, iyo mu rusengero habaga hateraniye abantu batanu, nabo bumvaga ivugabutumwa, ubwo abandi ntibashoboraga kuryumva. Ariko uyu munsi ndemeza ndashidikanya ko turi kumvuga n'abantu barenze ibihumbi. Yego rwose. Icyo ni cyo nacyo nagishimira Imana. Ishimwe rya kane navuga ni ukuba uyu munsi wa none hari ahantu itorero rigeze. Hari ahantu itorero rigeze, muri ibyo navuze bitagiraga ishusho, ni ukuba hari ahantu itorero rigeze, numva biriho bigenda bigira ishusho. Ku muntu wenda utangiye nko muri icyo gihe cyanjye yabona byaragize ishusho, ariko kuri njyewe sero n'iyerekwa mfite cyangwa n'ibyo ndi gusaba Imana bitangiye kugira ishusho, ariko ntibiragira ishusho. Iyo ni sitaga ishusho. Iryo ndumva narigira irya kane. Ishimwe rya gatatu nashimira Imana ni ukuba uyu munsi wa none ngihagaze mu byo kwizerwa, kuba ntarasubiye inyuma, kuba ntaraguye ngo mve mu byo kwizerwa. Ku myaka yanjye itari myinshi ntabwo ibintu biba byoroshye, kuba narakomeje ku Imana yaramfashe nkarinda ibyo kwizerwa. Iryo ndarishimira Imana. Icya kabiri nshimira Imana, ubwo ngeze ku rya kabiri nshimira Imana ni uburyo mbonye gutabarwa kw'abantu Imana inkoresheje. Ntabwo nakubeshya, mbonye abantu benshi baza imbere yanjye barira, twahamagara Imana bakagaruka bashima Imana. Icyo kintu cyaranejeje, kuko muri karica yanjye nakemera kubabara niba byatanga umunezero ku muntu. Wenda nsubire mu ijambo. Muri karica yanjye nakemera kubabara niba byatanga umunezero ku muntu. Ku bantu tubana hafi, bamba hafi barabizi,
numva mfite intege nke zo kutikunda ahubwo nkumva abandi bagirirwa neza. So nezezwa cyane, nshimira Imana cyane kuba hari abantu bashima Imana banezerwa binshiyemo, ntabwo nabura kukivuga muri ubwo buryo. Ishimwe rya mbere, icyo nita ishimwe rya mbere, nuko biciye muri njye nabonye abantu barenze umwe bakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Amen. Kuko nanjye harabanyakirije Yesu nk'umwami n'umukiza mu mashimwe atanu rero atunguranye. Numva hisaza irya mbere n'ukuba narabonye hari umuntu wakira Yesu nk'umwami n'umukiza, nkajya muri Yorodani nkabatiza, uyu munsi nkaba mfite abantu bariho bavuga Yesu, nanjye nabyaye. Ibyo ndabishimye, nishimwe rikomeye cyane. Urakoze cyane Imana ihabwe icyubahiro muri ibyo byose yakoze n'ibindi utabashije kurondora. Imana yumve ko uyinezerewe kandi uyishima. Ikindi turagusabira ngo Imana ikomeze ikwambike imbaraga, amavuta menshi, gukoresha iby'ubutwari, iminyago myinshi, ize kuri Kristo kugira ngo nubonana na Kristo uzajye imbere ye unezerewe kandi unyuzwe cyane iminyago myinshi. Icyo kibazo rero cy'ibyo ushima Imana ntago kijya gisigana ubundi n'imbogamizi cyangwa ibihe bikomeye wanyuzemo, ukavuga ati rero aha hantu byari bikomeye pe, ariko ndashimira Imana ko twaharenze. Nibihe bihe bitatu bikomeye mu rugendo rw'umuhamagaro n'itorero wanyuzemo, ukavuga ati aha hantu koko. Ibihe bitatu bikomeye, igihe cya mbere cyari kinkomereye ni ukuvuga Imana mu gihe ntaremerwa. Icyo gihe ni igihe utaremerwa Bishop. Kugira ngo uze kumva iki kibazo, iki gisubizo cyangwa se iki kibazo neza, ntabwo intumwa zahise zakira Pahulo nk'umuntu Yesu yahamagaye. Ndetse na Ananiya, Yesu yaramubwiye ati Ananiya, Pahulo ari mu nzira, aza uze kumusengera. Ananiya aramubwira ati ariko ni iki dupfa? Uwo muntu yamaze abantu yayoraga operasiyo zo guhiga, nari naramwihishe, none uramvumbuye ugiye no kumpuza nawe. Yesu aramubwira ngo ubu tuvugana, Pawulo ni umwigishwa wanjye, ni igikoreshwa cyanjye, umwakire. Ariko bivuye ko Ananiya yemejwe na Yesu, yaba ari undi muntu yari kubyemera. So itangira ry'uyu murimo n'uwabiguhanuriye ntaba yemera. Rero itangira rya mbere biri arigoye ni ukuvuga Imana mu gihe utaremerwa. Buriya ntugire ngo nawe utangira uyu mwuga waremerwaga, abo mukorana barabose karakana koko. Uriya wahariya. So icyo cyari ikintu gikomeye cyancarenginze, ariko ndihangana. Icya kabiri wambajije bitatu. Yego. Icya kabiri cyangoye muri urwo rugendo ni ugukorera Imana uri umukene. Bishatse kuvuga iki? Hari amatorero atangijwe n'abamisiyoneri, atangijwe n'abazungu, ubwo buryo nabwo bubaho, noneho hakabanza ubushobozi, bakaza bakubaka ibigo by'amashuri, bakavuga ati nimuzane abana tuzabaha school fees, ntago bazariha. Babana iyo baje kwiga n'ababyeyi baraza. Iryo torero kuritangira ntabwo bigoye. Yego. Ariko urumva ngewe nditangira nari kubirago. Icyo gihe nacyo cyarangoye. Icya gatatu navuga cyangoye muri uyu muhamagaro ni abantu kutemera imirimo y'Imana. Iyo challenge nanubu ndacyahura nayo, muturi mu gihe kigoye, kuko ngiye kubivuga neza. Hano mu gihugu cy'u Rwanda mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi, twari dufite itorero igicaniro gikomeye, twari dufite cyari igicaniro cya DPR. None icyo gicaniro ugiye kukireba ni nkacyo cyari gihedinze amatorero y'umwuka hano. Rero ni izihe mbaraga zakoraga kuri icyo gicaniro? Hari ijambo ry'Imana rifite imbaraga, hari ukurera umukristo ujya mu ijuru, ari byo n'ubu bidukomeje, hari n'umwuka w'ubuhanuzi. Ariko imbaraga zo gukiza no gukora ibitangaza no kubohora ababoshye, icyo kirere twari tutaracyakira mu Rwanda. Rero tucyakiriye, ngira umugisha mu bantu Imana ihagurukije muri icyo kirere nanjye nzamo. Ukabona ntabwo ibyo ukora ari ibibabaza umuntu, ni ibinezeza umuntu. Iyo Imana ibohoye umuntu aranezerwa, ariko ukumva sosiyete ngo ni ibya Satani, kandi umuntu akabivuga afite Bibiliya, ukavuga ariko se ko muri Bibiliya soma harimo izo nkuru
kucya zihunga nza gusanga harimo ikindi kibazo cyoko umuntu arwanya ibyo adafite. Dufite ikibazo cy'uko umuntu arwanya ibyo adafite, nk'ubu umuntu kuba adashoboye umwuga w'itangazamakuru akumva yagusenya kuko atabishoboye. Nyamara ibyo ufite arabikeneye, nawe ukeneye ibyo afite bikuzuzanya. So nicyo nakita cya gatatu.